Ikaze ku isimbi rya Yesu TV muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu coach counselor mentor motivator my family my first ministry. My family, my first ministry. Turabakunda cyane kandi twiyemeje gutanga umusanzu wacu mu kubaka umuryango. Tuvuga tuti my family, my first ministry. Nawe ahuri wabivuga rwose ubivuga uri fier cyangwa se wenda nutabitora ku kanwa ubivuge mu bitekerezo byawe, ariko byiza univugishe rwose ahuri uti my family, my first ministry. Kandi tuzubaka iki gihugu tuzubaka n'umuryango, nago uzubaka igihugu cyangwa ngo wubake career yawe iyo ariyo yose urimo urubaka cyane utarubaka umuryango, utarubaka urugo rwawe. Contribution noya tugusabye, ubu umugore mwiza, ubu umugabo mwiza, ubu umubyeyi mwiza, kora ibishoboka byose mu nzu yawe hubakike, then ubone gutanga amaboko hanze kandi byose tuzabikora neza. Thank you so much ku bantu batugana bakeneye safe space, bakeneye service zacu dutanga, kubatega mu matwi cyangwa kujya inama mu bindi byose turabibashimira. Umunsi rero tugiye gukorana sije iryoshye cyane. Murabizi ko hano nukuru uzasubire mu biganiro bya hano ku isimbi rya Yesu, nta kiganiro na kimwe kitaryoshye kandi nta na kimwe kiba kidaherekejwe n'imbaraga zindi z'ubumana, ku buryo byonyine kudutega amatwi byahindura ubuzima bwawe. I'm telling you the truth, nanjye ubwanjye njyasubira inyuma nkabyumva nkumva bimpinduriye ubuzima. Naswe wowe uba utabiteguye cyangwa se ngo tubitegurane. So thank you so much, tugiye kwigana red flags. Nkunda kuvuga ama tips menshi, ibintu byinshi bishobora gutuma haba impinduka ziri positive mu rugo. Ubu tugiye kwiga ikintu wakora mu gihe mufite conflict, uburyo ki dushobora gukemura amakimbirane. Ni ibintu byinshi tuhora twiga hano, nicyo tuba tuvuga igihe twagize amakimbirane. Amakimbirane mbabwiza ukuri, conflict, iyo tuvuze conflict tubisobanura mu Kinyarwanda ngo amakimbirane. Ariko kandi nanone amakimbirane mba numva bisa nk'aho byagiye ku rundi rwego, ariko conflict nyine ni igihe mufite ibintu mutari kumvikanaho cyangwa mutari kwemeranywaho, ko igihe cyose ntabwo byitwa gukimbirana. Igihe mutari kumvikana niba ariko twabyita, cyangwa se igihe utishimye, igihe habaye akantu kagatuma utanezerwa mu rugo, ni iki kintu wakora cyangwa ni ibiki wakwirinda? Ndababwira ikintu kimwe, bibiri byonyine, kugira ngo babandi bajya bakunda ibiganiro bigufi namwe mwishime. So nta marwa nta shira aracumbikirwa. Sometimes hari igihe tuba tunarekeye aho atari uko birangiye, kandi bikangora kuva kuri sije numva nanjye ubwanjye ntarumva ko mbivuze uko nashakaga kubivuga. So sorry, je m'excuse cyane kuri babandi bakunda utuganiro tugufi. Rimwe na rimwe bambwira bati isimbi it's too long, nkabona abandi bantu benshi bambwira ati birangiye ntabishaka, kuki ushoje kare? Numvaga nshaka kumva. So dufite personalite zitandukanye kandi tuba tubwira abantu batandukanye. Mwese rero tugomba gukorayo, tugakoraho buhoro buhoro. Iyo wihutishije ikiganiro hari igihe wasanga ka kandi usimbukije ariko wari ukeneye mu gihe urimo. Please work on yourself. Rimwe na rimwe nabwo ujye wumva nyine, ariko nanone ntitwabempoza, kuko ni wowe ufite uburenganzira kumva no kutumva, kwihutisha no erezima nyine. Ubwo yaba ari nko kuri radio wenda wari kuba wabijimije, ariko erezima ko ari nyine kuri YouTube uzajya wihutisha ugire gutya. Ariko wenda ikindi kintu nakugiramo inama, aho kwihutisha jya ukanda hari ahantu bakanda speed yo kuvugaho ikiyongera, noneho wenda icyo gihe ujye wongera speed yo kuvugiraho, mvuge vuba vuba ngo tatatatatatatata. Cyangwa nzababwira muri editing bajye babinkorera babishyiremo speed, simbizi niba bibaho. So thank you so much muri character zanyu, mu buryo muteye, ababikunda n'abatabikunda, abakunda kumva ibigambo n'abatabikunda, abumva ndi gukora ubusa n'abumva ndi gukora akazi mu buzima bwanyu mwese. Thank you so much. Igihe rero habaye kutumvikana mu rugo,
ngiye habayeho akantu gatumuta utishima noneho iyo tubaye twinshi impamvu mugomba kujya mwumva isimbi rya Yesu TV mukareba My Family My First Ministry nuko hari igihe tuba twinshi ututuntu noneho bigasigara byuzuye umubiri wose muzi ikintu kitwa kansa ngo iyo tutayivuje kare cyangwa tutabibonye kare kagaselile cancereuse kamwe kagiyemo kakandura kamwe noneho uko bitinda bigenda bikuzura umubiri wose murabizi ibyo byose ngo kansere era murenze niko tujya tuvuga so utu tu conflict rero twita utubazo tumwe na tumwe mu rugo iyo tutadukemura hari igihe twuzura umubiri wose twuzura urugo rwose none ugasigara ubaho utishimye mu rugo ukumva ni wishimiye umugabo wawe ntishimiye umugore wawe ntishimiye urugo sometimes ni igihe mudafitanye ikibazo ukumva uricaye tu ibi bintu simbikunze urugo sindukunze you have to check utuntu tumwe na tumwe ngiye kubabwira bifatire hafi igihe habaye conflict igihe habaye akantu mutari kumvikana first of all akantu ka mbere ngusaba ndagusaba kujya uba wowe urabona ku pretendinga utari we ni ikibazo gikomeye ariko kuba wowe mubi ni ikibazo kirushaho kuba kibi aho kugira ngo we expose cyangwa se uhore uri wowe mubi uza pretendinge nubwo nabyo atari byiza mu yandi magambo ba wowe uharanire kuba wowe mwiza cyangwa se wowe mwiza kurushaho babwiza ukuri twese muri twe harimo ubwiza harimo nububi harimo imbaraga harimo n'intege nke rero hari abantu bamwe avuga ati jewe sinzi kuba uwo ntariwe yes ba uriwe ariko numara kubona uriwe atari mwiza Work on yourself, shaka ukuntu uhindura ube wowe mwiza. Impamvu mvuze kino kintu, icyiza cy'urugo, icyiza cyo kugira umugabo cyangwa umugore, nubwo hari abantu bamwe babipinga bakabyanga ngo ntabwo akunda ibintu bimutesha umutwe, ariko icyiza cy'umugabo n'umugore, muri utu du conflict utuntu tutari ko kumvikanaho, turakura wiga kuba undi muntu mwiza. Kuko iyo tuvuze ngo ba wowe, ntagara gusobanura ngo urabizi ko kuba wowe hari gihe uyivugira ibyo ushaka hari gihe ubufite ideas zawe ukavuga ati jewe nkundi ibintu ko bigenda gutya nkundi ibintu ko bimera gutya jewe sibi ibisimbikunda ibisi nyine ugahora wiyempoza ugahora uvuga ukutekereza ibintu ariko nkwibutsa akantu ntabwo ari uko ibyo utekereza n'ibyo ushaka iteka bari byo byo ntabwo ari byo byo so igihe cyose ubaye wowe ujye utekereza ese uwo narindiwe mu cyumweru gishize uwo narindiwe mu kwezi gushize uwo narindiwe mu mezi atandatu ashize uwo narindiwe mu mwaka ushize ni we nkiriwe ese ko njya mvuga buri gihe tugatongana n'umupartenaire wanjye aho wenda si approach mvugamo ibintu ipfuye urumva aho ngaho uburi muri process yo kuba wowe ariko kuba wowe mwiza uburyo usohoramo uwo uriwe hari ukuntu muri conflict mutkano tutumvikanyeho usanga uburyo turimo turabivugamo cyangwa uburyo turi ku exprimamo hari ikindi kintu twangije kuruta uko hari icyo turimo turakosora yes cyo ucyumve neza uburyo wa approachinga mu bintu hari abantu babona ibintu bagahita bicecekera aharaho guceceka kwawe niba ubona ikibazo muhora mupfa mugipfa buri munsi umwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane wa gatanu mugahora mupfa ikintu kimwe uzite kuri kano kantu ngiye kukubwira uzahindure approche uvugamo ibintu kabiri uzahinduke wowe niba uhora ubwira umupartner wawe ikintu kimwe mugahora mupfa ikintu kimwe umwaka ugashira ibiri gashira itatu gashira irindwi gashira cumi gashira mirongo itatu gashira menya ngo ikibazo ni uburyo ubivugamo ikindi kibazo cya kabiri ni wowe ugomba kwinjiramo ukareba wenda haraho sinjye ufite ikibazo ko ari njye uhora uvuga ibintu bimwe na bimwe kenshi uzasanga icyo kintu kizana conflict ari wowe ubona ikibazo undi mugenzi wawe atabibonamo ikibazo noneho ugasanga muri kwa kubona ikibazo kwawe
urimo urateza ikibazo no muri mugenzi wawe kuko we ibyo bintu ashobora kuba atabibonagamo ikibazo. So check on yourself, urebe niba conflict zirimo ziraza ubundi kutumvikana cyangwa conflict ari conflict ziri constructive zitwubaka ziduhindura kuba beza ziduha ubwenge ziduha kwitekerezaho ziduha kwaguka ziduha gukura mu bintu byose maturité émotionnelle na maturité mu bwenge ukagenda wongera ubwenge. Niyo mpamvu Imana iduhuza mu rugo kenshi tudahuje tutahuriye ku mitekerereze tudafite belief systems zimwe tudafite background zimwe. Icyo gihe rero ugomba kumenya ko ikibazo cyo kuba tudahuje si ikibazo ni gute nakoresha uku kuntu tudahurira ku bitekerezo kimwe bikaza bikabyara inyungu kuruta uko byatubyarira kudutandukanya kuruta uko byahora bitubyarira amahane. Ni gute ushobora gutekereza imiterere y'umupartenaire wawe par rapport yiyawe atari uko ushaka ko ibintu bizajya bigenda uko ushaka ahubwo urebe icyo bizana nk'inyungu mu buzima bwawe cyangwa mu buzima bwa family muri rusange. Ntabwo uko dutandukanye iteka ari ibintu byo kutugonganisha ngo bitume tuba mu gahinda. Umunyarwanda yaravuze ngo ntitugomba guheranwa n'agahinda kandi kindi hagomba kubaho kubabarira ariko ntihabeho kwibagirwa cause kwibuka akantu kabaye si ukukibuka tubabara kugira ngo tudaheranwa n'agahinda. Muri iki gihe iyo mvugo umunyarwanda wese arayumva twibuke twiyubaka ntabwo ari ukwibuka ibintu muhora mupfa n'umugabo wawe cyangwa n'umugore wawe ngo ubyibuke ufate imyanzuro yo gutandukana nawe ahubwo byibuke wiyubaka utekereze icyo ugomba gukora mu buzima bwawe. Peut-être ni wowe wamenyereye kwiyompoza wenda ni wowe uhora uzana uhora utanga directive wamye uri umuyobozi wabayeho umwarimu kenshi njya serereza abantu babayeho abarimu yuko ubwarimu bubakurikirana no mu rugo agashaka kudirectinga umupartenaire we waba uri umugore cyangwa umugabo ubushaka kuyobora ubushaka kwigisha ubushaka gutanga amategeko kwa kundi wabwiraga abanyeshuri icara mu mpe note mu mpibi bagenda bagukorera ibyo bashaka. So iyo approach mu rugo ntabwo ikora ntabwo approach yo kuba umwarimu n'umunyeshuri mu rugo ikunda gukora waba uri umugabo waba uri umugore iyo approach ntabwo ikora. Rero bigusaba nawe rimwe na rimwe kujya uva ku ntebe ya cyarimo ukaba umunyeshuri ukoroshya ubuzima rimwe na rimwe kuko ntabwo wahora utanga amabwiriza buri gihe nshuti yanjye ntago bibaho. So kuri babandi rero bamenyereye kwiyempoza bamenyereye gutegeka bamenyereye gutanga amabwiriza rimwe na rimwe ugasanga urazira defense kurimo urazira ama complex yawe akurimo. Muri conflict rero niho umenyera ko ufite za complex d'inferiorité cyangwa de superiorité. Muri izo conflict niho umenyera ahantu ugomba kwikoramo akazi. Niba uhita uturi kukarira ufite ikibazo niba uhita uhunga ukavuga ati ibyo bintu ntitubivugeho sishaka amahane aho naho harimo ikibazo kuki utari amezure yo kumva. Niba utukana niba uhita uba agite niba uhita urakara niba uhita umenagura hasi aho hose ni ahantu hari red flag igenda ikwereka ngo ndacyafite akazi kenshi ko kwikoramo umurimo kandi ntukazajye wiciraho iteka ngo wice umutwe. Ntabwo guhinduka ari ibintu buto bakanda tik tak ni ibintu ari warahinduka ari ngenda hinduka twese turi muri process buri gihe uko bwije nuko bukeye turi mu rugendo rwo kubaka rwo kubaka urugo rwo kwiyubaka rwo kugenda tubabeza kurushaho. Icyakabiri ugomba kumenya muri conflict resolution cyangwa se mu gihe mwagize ikibazo cyo kutumvikana kandi mugomba kugifatira umwanzuro ari nacyo ngiye gusorezaho. Pay attention shuti yanjye ntabwo ibibazo byose bibereye mu rugo ugomba kubihamagariza abantu. Ntabwo ikibazo cyose ari icyo guhamagarira police. Ntabwo ikibazo cyose ari cyo guhamagarira ababyeyi. Ntabwo ikibazo cyose ari cyo guhuriza abantu ngo baze bagutabare. Shuti yanjye nkubwize ukuri hari abantu bafite aka kantu shaka kubakuramo ngo umugabo cyangwa umugore ngo azanyisha
Banyarwanda banyarwandakazi twarapfuye ntitugapfe reka ya maraso yamenetse ku gihugu cyacu ibi bintu byo kwicana mu banyarwanda bimaze kuba chantage abantu bari gusenya urugo ngo nguriye mugabo atazanyica nguriye mugore yazananyica ibintu byitwa kupfa bikomeza biza bagenzi inshuti zanje mwaretse tukareka guhunga responsabilité tukubaka urugo twiyubaka tukubaka urugo dukundanye tukubaka urugo muri culture yacu kuko ikibazo kenshi dufa za background dufa ukuntu dutandukanye umugabo n'umugore turatandukanye mu mubiri turatandukanye mu mbaraga turatandukanye mu mitekerereze psikoloji yacu kandi atari uko bamwe n'abanyantege nke cyangwa ngo abanda bari abanyembaraga ahubwo kuko Imana yabitse ubutunzi mu mugore umugabo akeneye Imana ikabika ubutunzi mu mugabo umugore akeneye rero iyo twahujwe n'urukundo tugahura numara umwanya mu rugo uri muri competition yo kuwininga sibyo mu rugo nkunda kubibabwira inshuro nyinshi muri conflict we have to seek solution than urumva rather than victory ibintu iyo twatangiye guhamagaza abantu it seems like no kwerekana karengane no kwerekana ngo muze muturebere uri mukuri n'utari mukuri cyane cyane wahamagaje abayumva ari uhagaze mukuri nibaze bagutabare uburi muri position ya faiblesse shuti yanjye abantu bakunda gutaka inshuro nyinshi ngo batazanyica ako kantu naka red flag ngira ngo kamaraso ari aho ngaho ari gupendinga hano imbabazi nizimanuke ku gihugu cyacu amaraso ya Yesu Kristo avuga neza ku banyarwanda kuruta aya beli n'ibindi bihugu hano hafi ndabizi neza ko akantu ko kwicana kagiye kazerera hano amaraso yamenetse ni menshi arimo arataka ariko reka nkubwire ngo ayo maraso acecekeshwa n'amaraso ya Yesu yaje kuvuga imbabazi ku buzima bwacu reka amaraso Yesu abe mu rugo rwawe ureke kuvuga ibintu byo kwicana kenshi ujye usanga ari ikibazo cyoroshye ariko umuntu agahita cyita ngo baranyica ngo urumva uriya mugabo yazanyica sometimes rimwe na rimwe natwe muri za ntunganya ukumva umuntu aravuze ngo kandi nzakwica mana yanjye ibintu byo kwicana bifite ukuntu ari red flag mbi mu banyarwanda n'abandi bantu n'abarundi juste abumva iki kirimi ndi kuvuga sorry ururimi ndi kuvuga ako kantu barakazi muri conflict mujye mwirinda guhamagaza abantu kuko ni signe like mwembi wenda gukonsulta aba professional ntago ndi bubyange kuko iyo uri gukonsulta umuntu uri buze kuyexprima umuti wa mbere nuko wavuze umuti wa kabiri nuko wabwiye umuntu uri kukumva kuko ntabwo kuvuga ngo abantu bose uhamagara mu rugo rwawe kuza gukemura ibibazo byawe suko bakumva police ifite ukuntu ihagarara mu ruhande rwayo umugabo yagukubise cyangwa umugore yakubise iki irakoresha itegeko imubangatane ariko c'est à toi madame monsieur yo kureba ibibazo biri kubera mu rugo rwawe ikintu kirimo aho ngaho iyo abantu bahora bahamagaza imiryango police ntago bakura ntago character zabo zikura kandi kuba ku rugo ntagara ayo mazu mubona dufite kuba ku rugo ntagara abo bana tumaze kubyara kuba ku rugo ntagara imyaka tumaze mu rugo nuko umuntu waje mu buzima bwawe mukabumwe agomba kugira ibintu bimwe na bimwe yegezayo mu myumvire yawe mu mitekerereze yawe mu dukaprice twawe muri kwakunda utekereza ibintu ntago umuntu yaremewe kubaho wenyine si byiza ko uyu muntu abaho wenyine kamuremera umufasha iyo ni Imana yabirebye ikabona ko atari byiza kubaho wenyine kuki wowe ushaka kubaho wenyine kandi n'umutwe munini na za defense wubatse kugira ngo hatagira umuntu winjira mu buzima bwawe sometimes ni trauma dufite inshuti zanjye zituma tudahinduka ufite trauma yo kwicwa ufite ubwoba ufite za complex zituma uvugira hejuru cyane ufite impamvu nyinshi zituma ufite ubwoba so ikintu rero na kimwe kuhamagaza abantu mu rugo
iki kintu j'insiste. Rimwe na rimwe ababyeyi baragowe nyuma y'icyumweru urahamagaza ababyeyi nyuma y'ukwezi arongeye kandi arankubise arongeye birongeye bigize gute wa mugore arongeye kandi uyu mugore mwampaye ibi biki mwampaye reka nkubwire ngo ni weakness ikomeye kubona uri umugabo uhora uhamagara nyoko bukwe cyangwa so bukwe ngo baze bagukokemurira ikibazo ubundi ujya kumutereta uwo muntu wabashije so bukwe na nyoko bukwe ubundi ujya kwinjira muri yo relationship wa consulte aba professional tu as consulté qui a ti consulté warebye nde kugira ngo uhitemo kubana n'uwo muntu kugira ngo uhore uhamagaza abantu buri munsi kambabwira ko kantu nkabakosoreho bagore beza bagabo beza kintu cyo guhora uhamagaza umuryango mukanya muricaye mwakimbiranye akantu gato mutumvikanyeho mukanya ukabona ababyeyi buzuye inzu ari na surprise yaguhamagariye bene wanyu yaguhamagariye ababyeyi yaguhamagariye umuntu ngo baze bige kuri character sometimes ababyeyi baranaza nibari a mesure namwe ubwanyu ntimwemerewe kubabwira ibintu uko byagenze nkuko byagenze mwapfuye utuntu turaho udashobora kubwira nyoko bukwe ngo uyu mugore ndamusaba kanyima cyangwa yampaye nabi ibyo bintu biragoye kubibwira kubibwira abantu bakuru none urabahamagaye nturi na mesure yo kubabwira ikibazo uko kimeze uharangiza ngo ukongere ejo nubundi uzabahamagarira cyakindi kuko swa turi bubabwira ubabeshya uri ubabwira werekana uruhande rwawe rwiza le parti yindi nayo ntago uri ushobore kwisobanura kubera ko utuntu tubera mu rugo n'utuntu turaho tubera ahantu runaka bigoye gusobanurira n'umubyeyi ashobora kubyitegereza bigoye kubivuga imbere y'umukwe bigoye kubivuga imbere y'umukazana gushinjanya akenshi abantu baje gukemura ibibazo mu rugo bajya bavuga ibintu bya mwapfuye mudahari bakagenda muri twa tuanalize batelefona na kwa kana kabaye ikibazo umwe ati kandi uriya mugore mbona adashobotse undi ngo yari kuriya muhungu wacu kuva kera ni kuriya yarameze ibibazo byinshi bikemurwa mudahari mukaba mubahaye amakuru bakajya kubikemura mudahari babagize swati ciro ry'umugani cyangwa andi makuru nyayo yarakwiye gutuma wubaka ntibayakubwire bakayabwirana iyo niba bafite umuhungu wabo bamuzi hari ukuntu bamuzi bazagenda babivugane ngo shakanaka noneho bya bintu byadogereye mu rugo rwe you see nawe ugawe ati wabo ni kuriya bameze na nyina wabo ni kuriya yarameze na se wabo ni kuriya yarameze ugasanga icyari ikibazo ntago muri gukemura personality zanyu nta kintu muri kwiyongera mu miterere yanyu ahubwo mugiye kubiciro ry'umugani noneho please muhamagara abantu mu bwenge bwanyu babwira ngo kubana kwacu birananiranye noneho n'ababyeyi byarabananiye na polisi yarabananiye noneho reka dutandukane kandi mu byukuri mwari muri process yo guhinduka niyo mpamvu njya mbabwira ngo seek professional mushaka abantu bari professional mu bibazo byanyu kandi bashobora kubaka impande zombi akakumva ariko akanagufasha no guhinduka wowe ku giti cyawe n'umupa partenaire wawe nawe ibyo byo guhora muhamagara imiryango hari igihe kimwe na kimwe rwose so bukwe si uzicara ngo akubwire ngo ABC kuko nawe ntabwo uzamubwira in deep niba umugore wawe asiga amakariso munsi handi niba hari ukuntu handi bimera hari igihe bikunanira wowe kuvugisha ukuri so my family my first ministry iravuga ngo mu gukemura ikibazo dukore izo two ways dukore mu buryo bwose dukore ku buryo tutari turi bukemure utwo tuntu twembi twitravaya ikindi cya kabiri nanone tushyirinda ku hamagaza abantu batabifitiye ububasha yego umubyeyi yagutabara cyazakora azabwira ati bana banjye mwihangane kandi ntimukajye mushyamirana umugore mwiza ca bugufi wa mugabo we ca bugufi kubaka no guca bugufi so utwo tuntu bakubwiye kandi utavuze ikibazo neza ngo ugihere mu mizi rimwe na rimwe ntago bizana igisubizo so mwagana aba professional ugatravaya ugashaka umuntu w'umumenta umuntu ushobora kugufasha akakubwiza ukuri kw'ibibazo ufite mu rugo rwawe then mugashakira hamwe ukuntu mwakosora ibintu my family my first ministry turabakunda izo red flag tuzimanure twubake umuryango mwiza thank you so much
ikaze ku isimbi rya Yesu TV muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu coach counselor mentor motivator my family my first ministry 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 my family my first ministry